Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si Yesashimwe muri musengera ndabasuhuje ayima nabazuje ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV mwese ndabasuhuje mwizina rya Yesu Imana yabaye imigisha mwese afite ibyifuzo Imana yabaye igisubizo kuri buri cyifuzo kandi abarwaye Imana bakize mwizina rya Yesu senga Imana urakoze cyane mwami Yesu kuduha umwanya wo kumva ijambo ryawe ni ijambo ry'Imana ni ijambo umuntu abasha kumva ari uko umusobanuriye kuko ni ryawe umuntu ashobora kurivuga ariko gusobanura kwa bukwawe kugira ngo abantu babashe gufashwa no kumenya ubushake bwawe saba yaba ni mu kuryumva nonaha n'abazaryumva nyuma bose bahe imigisha mu izina rya Yesu amen tujye gusoma ijambo ry'Imana tubona mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya cyenda umurongo wa 22 kugeza hariya hepfo gatoya haravuga ngo none se bitwaye iki n'ibimana nubwo yashatse kwerekana umujinya wayo no kugaragaza imbaraga zayo yihanganiranye imbabazi nyinshi inzabya z'umujinya zari zikwiriye kurimbuka kugira ngo yerekane ubutunzi bw'ubwiza bwayo ku nzabya z'imbabazi izo yiteguriye ubwiza guherekera arizo twebwe abo yahamagaye atari mu Bayuda honyine ahubwo no mu banyamahanga nkuko yavugiye no mu kanwa ka Hoseya iti abatari ubwoko bwanjye nzabita ubwoko bwanjye kandi uwari inyungwakazi nzamwita inkundwakazi kandi aho hantu babwiriwe ngo ni muri ubwoko bwanjye niho bazitirirwa abana b'Imana ihoraho ni ijambo ryiza cyane natekereje ndabanza kugira ngo hari byumvikane mu buryo bworoshye ngiye kuvuga ku nzabya z'umujinya n'inzabya z'imbabazi hombi hari inzabya ariko hambere hari umujinya aha kabiri hari imbabazi aya ni amagambo akomeye cyane yerekana ukuntu imana yahinduye forme cyangwa imana yahinduye ibintu imana ntijya ihinduka ariko ibasha guhindura ibintu kuko ishobora byose abantu bagombaga kurimbuka kubera ko abantu mu maso y'imana bitwa abanyabyaha ariko iyo nyito y'ubunyabyaha igikurwaho n'indi nyito cyangwa se igikurwaho n'amaraso ya Yesu iyo nyito y'ubunyabyaha igahinduka ahubwo inyito y'ubukiranutsi kubw'amaraso ya Yesu yavuye ku musaraba wa Golgota abantu bagacungurwa binyuze mu kumwemera nk'umwami n'umukiza Imana mbere yakoranaga n'abayuda akaba ari we yita ubwoko bwayo bonyine abandi bose bakitwa abanyamahanga natwe twese twitwa abanyamahanga ariko ku bw'amaraso ya Yesu ibintu byarahindutse ntihaba hakiri abayuda gusa bemewe mu maso y'Imana ahubwo amaraso ya Yesu azana abanyamahanga bemeye Yesu bahindurwa cyangwa se bitwa abana b'Imana bahinduka ubwoko ubwo mbere twari dutsikamiwe n'umujinya w'Imana ku
kuko mbere ya Yesu hari umujinya uteye ubwoba ku bantu bose kuko ngo bose bakoze ibyaha. Ariko nyuma y'urupfu rwa Yesu, nyuma y'amaraso ya Yesu yamenetse, ahari umujinya haje imbabazi. Niho dusomye hano ngo none se bitwaye iki niba Imana nubwo yashatse kwerekana umujinya wayo no kugaragaza imbaraga zayo yihanganiranye imbabazi nyinshi inzabya z'umujinya zari zikwiriye kurimbuka kugira ngo yerekanire ubutunzi bw'ubwiza bwayo ku nzabya z'imbabazi izo yiteguriye ubwiza uhereye kera arizo twebwe abo yahamagaye atari mu Bayuda bonyine ahubwo no mu banyamahanga. Inzabya z'umujinya zasimbuwe n'inzabya z'imbabazi. Ahari umujinya haje imbabazi kuko hari icyakozwe hagati y'umujinya n'imbabazi. Hari icyakozwe, icyo rero cyakozwe niko turi mu gutangaza muri iki gihe ngo abantu mwese mukimenye. Kuki hatakira umujinya ahubwo hakaba imbabazi? Habaye umujinya, uyu munsi hari imbabazi. Ariko hagati y'umujinya n'imbabazi hari icyakozwe, cyakozwe na Yesu. Hagati y'umujinya w'Imana n'imbabazi z'Imana habonekamo Yesu wakoze umurimo ku musaraba w'Igorogota. Umujinya uvaho ahubwo haboneka imbabazi ku bamwemeye, kwemeye Yesu. Turi gutangaza imbabazi z'Imana zibonerwa muri Yesu Kristo. Umujinya wakuweho kwemera Yesu ahubwo haza imbabazi. Ubuntu buza ku muntu wese wemeye Yesu umwami n'umukiza. Umujinya ukavaho, amaraso ya Yesu avanaho umujinya w'Imana ku muntu, aho amaraso ya Yesu akazana imbabazi. Mwakire imbabazi z'Imana mu izina rya Yesu. Ntabwo mukiranga n'umujinya abemeye Yesu, ahubwo mukiranga n'imbabazi z'Imana. Ntabwo mukiri inzabya z'umujinya, ahubwo muri inzabya z'imbabazi. Hari ibyahindutse, Yesu yakoze umurimo ukomeye, ibintu byabaye byiza. Nimwemere Yesu mukizwe, nimwemere Yesu umujinya uveho, umujinya w'Imana uveho, nimwemere Yesu haze imbabazi. Nimwemere Yesu umujinya wari ubateretse hejuru uveho, ahubwo haze imbabazi z'Imana. Nimwemere Yesu ibintu bihinduke, nimwemere Yesu mugire amahoro, nimwemere Yesu mugire umunezero, nimwemere Yesu mugire hope, mugire icyizere cy'ejo hazaza. Nimwemere Yesu umujinya uveho, nimwemere Yesu kugira ngo ijuru ribashe kuza, nimwemere Yesu kugira ngo amaraso ya Yesu akore umurimo, umujinya ukurweho, ahubwo haboneke imbabazi z'Imana. Mureke tubeho mu mbabazi z'Imana, mureke tuvemo mu mujinya w'Imana, mureke tuze mu mbabazi z'Imana. Amaraso ya Yesu atwegereza Imana, tukaboneka nk'abakiranutsi, kuko amaraso ya Yesu atweza, umujinya w'Imana ukatuvaho, ahubwo hakaza imbabazi. Imbabazi z'Imana turi kuzitangaza mu izina rya Yesu, kugira ngo umuntu wese wumvira ijambo azakire izo mbabazi. Yesu arimo kuzizana ku muntu wese ngo azakire. Nimwemere Yesu umujinya ukurweho, nimwemere Yesu mwakire imbabazi. Amen. Urakoze Mwami Yesu kubwira ijambo. Inzabya z'umujinya zasimbuwe n'inzabya z'imbabazi. Uyu munsi turatangaza imbabazi, turatangaza ubuntu bwabonetse, turatangaza agakiza kabonetse, turatangaza ibintu byiza byabonetse bigasimbura ibyari bitubangamiye. Turatangaza ko umujinya wakuweho, ahubwo ko imbabazi zaje ku muntu wese wemera Yesu mu izina rya Yesu. Niho byambaje. Amen. Imana ibahe imigisha mu izina rya Yesu. Amen. Yesu niwe nshuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sima.